twebwe tuzamuye ni ku rwego rwa Afrika. Afrika ifite ibibazo, Burundi buri muri Afrika kandi Burundi bufite abaturanyi ariko hakabamo umuturanyi w'ikigugu batabanye neza. So kunyura ku ruhande ubwo Burundi ntako budakora kugira ngo babane n'abavandimwe babo neza. Ku buryo bahise bafata nabo bari babafashe banyuranyize n'amategeko y'i Burundi cyangwa mu buryo ubu n'ubu u Rwanda rwaba basabye barababaha ariko ngo bo ntibabahaye abo babasabye. Urumva aho hatarimo guhengama k'umwunzani muri politike hawa ya moto ni moto ngo tuzarasa umuriro baturaseho none tubona impamvu tuvuge ngo bariya noneho mu kuvaho kwe baketse ko Kisekedi nawe bazamukoresha nka pateki nk'igikoresho noneho abakinire izabakinira bakomeze bidoge bidogere hariya ariko bategura M23 ikomera batraininga abantu gutya batengezamo babandi batanu batanu bahuye M23 aramwenge aramwenge nubwo Burundi yabananiye babananiye kubera bo bayuka ubwo rero imigabane imigambi yabo ya Hema Empire naho isinge ariko Kisekedi mu matora rero bari bazi ko ngo ari igisekera mwanzi baze gusanga ari igisekura mwanzi bityo rero bakiri kikango baravuga twatuzi ko ari igisekera mwanzi ahubwo ni igisekura mwanzi. Bakunzi bacu bakunze urwa bacu kwiganza n'ahandi hose twongeye kubasuhuza muri hose abari mu Rwanda reka twongere tubasuhuze ndetse hirya no hino ku isi twongere tubasuhuze. Uyu munsi ngira ngo tugiye kuganira n'umutumirwa w'uyu mwaka dutangiye muraza kumwumva mu minota mikeya. Tugiye kuganira n'umusaza hano ni ku bintu byinshi bigiye binyuranye situasiyo politiki hano mu Rwanda mu karere hirya no hino turebe uko ibintu bimeze. Nimujye kure rero mwongere kandi nkomeze mbifuriza ibihe byiza turacyari mu kwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane. Turizera ko ibintu bizarushaho uko ibintu bigenda biza ngo tuba turi mu bihe bibi ariko turizera ko igihe kizagera ibintu bikagenda neza kandi bikarushaho kuba byiza uko iminsi izajya igenda iza. Nuko rero twiyizire rero kandi twiganirire tuvugane n'uyu mukambwe n'umukambwe wacu musanzwe mumenyereye turebe uburyo twungurana ibitekerezo ku bintu binyuranye. Nimube kure rero kandi tubasuhuze aho muri hirya no hino mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi mwese tubasuhuze. Alo tuguhaye ikaze perezida nyaperezida perezida wa Ruda. Yego nate turabitabye twitaba umunyapolitike mwiza kizigenza ukuri ganza n'ukuri tsinda ukunda gutsindagira ukuri kuko nicyo yavukiye kandi politike ye irasobanutse ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu ku buryo itikoraho bose bakunze muri make kuko iyo nkoze ubushakashatsi barambwira Mwizerwa Servin ngo akora umuti ukuri ganza kuko ibyo kuvuga biba ari byo n'ukuri tsinda kugatsindagira ukuri kuri mu ndiba y'umutima we no mu mitima y'abanyarwanda n'abanya East Africans n'abanyafurika n'abaturiye isi kiremwa muntu cyose kuko isi yamaze kuba umudogodo. Yego rero utaragira icyo uvuga kindi imipaka yarafunzwe ubu ko nagiye mvuge ibiza abantu n'ibiza kamere ubu ni nkangu se yabindutse gwira imihanda n'amazu icyo nticyaba ari ikiza abantu kuko ikiza kamere gitandukanye n'ikiza abantu kandi byose iyo bize bibangamira abantu. Icyo ngicyo ni ikiza ni ikiza gihuru ntabwo icyo ngicyo ari ikiza kamere ntabwo ari ikiza kamere kuko harimo akaboko k'umwana w'umuntu kizitera kibitera aho kwica gitera uzica ikibimutera yego
aricyo tuje gusuzuma muri saro y'abanyapolitike beza b'amahoro kandi babanga ibibyimba kuko ari abadokiteri bakavura ibibyimba n'amashira y'umweru y'umuhondo y'umutuku tukayakamura tukayoza igisebe tukacyoza tukagishabika umuti cyazanakira tukaninkovu tukayisega umuti nayo ikazimangatana. Okay, tugusuhuze rero bwana Barafinda Sejiko Fred, niwe tujye kuza mu kiganiro uyu mwaka 2024 ndetse turacyari mu kwezi kwa mbere. Twaherukanaga umwaka ushize, none twinjiye mu wundi mwaka. Ndabora umwaka winjiyemo neza. Ikaze ndyakiriye neza, umwaka na winjiyemo neza, kandi n'undi na ushoze neza, nta kibazo, nta sakwe sakwe, nta soma. Na nduru haba kwa burora no kubandi bose nta ukujyanye muri serike cyangwa kugutera urushinge. Ibyo nibyo shatse kuvuga nyine. Icyo bivuga nicyo bisobanuye. Nibyo umunyarwanda yavuze burya ngo ijoro rimwe harya ribaga imbyeyi, ariko nyine umunsi mubi ngo umunsi iminsi myinshi iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe, kandi uvuyeho burya iyo umunsi umwe uvuyeho imibi bigiye. Yego birumvikana, kera twari tuzi ko haba ibiza kamere, ariko ubu hari ibiza abantu bisigaye bigora abantu, noneho bikifatanya n'ibiza kamere bikaba ibibazo n'ingorane z'ibihekane zaje kubangamira no kugora ikiremwamuntu mu buryo budasanzwe. Nago ari ibintu byoroshye cyane gatoya. Mbo tushimira Imana cyane kuko yadufashije muri uriya mwaka. Kenshi iyo dutangiye umwaka ndetse n'umunsi hari abavuga bati yewe abantu muri kuvugira aho ngaho, kandi muvuga ibintu bitagenda bigira gute, abantu benshi bagenda ahuramo n'ibibazo mu buryo bunyura, ati si uyu munsi muraurara ijoro ariko ukabona urihiritse umwaka urihiritse. Iyo ni ya Mana nyine burya ibikurinze, kuko kugira ngo ugire icyo uyikorera ntago burya abantu b'Imana aribo bashira ku isi ngo hasigare batayikorera, ntago bibaho batayikorera, bifuza ko bayikorera batabaho kujya bakora ibyo bishakiye. Ariko burya Imana nayo ku mbaraga zayo hari icyo ikora kugira ngo ubuzima bukomeze bugende neza bw'abayo. Ubwo rero tuguhaye ikaze mu mwaka 2024. Ikibazo cya mbere rero tugiye kugira ngo tugende tuganiraho, kugira ngo sinibanga mu bihe byashize bitari kera, umupaka w'u Rwanda na Uganda warafunzwe, ubanza gufungwa habanza kuzaho bati ni ikibazo kigendanye na nuko bari kuhakora bindi, bati ni ibibazo by'u Rwanda na Uganda, wenda tu Uganda ngo iri gufite ngo abashaka gutera u Rwanda bo muri aranese n'ibindi kugeza isaha tutigeze tumenya aho abo bana aho banyogoteye, niba barabambuye intwaro, niba bafunze, niba barabazanye mu Rwanda, bose bikaba byarakemutse. Ariko uyu mpaka iza gufungurwa bahuye umwana yahuye nanko mbo birakemuka, ariko ibyo twaravuga tuti ibi bintu ntabwo byumvikana. Haze ikibazo mwabona ukuntu u Rwanda hagati y'u Rwanda icyo gihe kibona ko kise kidahagaze hagati ya Kagame na Museveni ngo ari kubunga iyi saha, abandi bahagaze hagati ya Kagame na Kisekedi ku kindi kibazo none cy'imipaka, nanone aho ngaho none u Burundi bwari bumaze igihe nabwo bufunze, none uyu munsi bwongeye burafunga. Aha rero niho nagira ngo twinjire cyane cyane nibuhera ku kibazo kigendanye n'umupaka wa Uganda, icyo gihe uko byari bimeze n'ingaruka byagize ku Banyarwanda twese turazizi. Ubundi tukaza ku kibazo cy'u Burundi, nubwo bari kuvuga ngo harimo abonye bavuga ngo banywa amata bo ngo kandi ngo injanga cyangwa se ibiki ngo byica amata ngo n'ubundi byabiciraga inka, ariko nabonye leta y'u Rwanda yavuze yuko ibyo bintu bibabaje, kandi uko birababaje ntago ari ibintu byiza. Okay, nicyo ngicyo tugiye kuzaho bigendanye n'irifungwa ry'iyi mipaka hagati y'u Rwanda, niba tuzasigara gutya bizagenda bite, gusa abaturage tubihombera mu byo. Yego tuhongiye kwibukiranya ubwo twakoraga ibiganiro by'imipaka, twagiye tusesengura tudasesereje tuvugisha ukuri, tuvuga ko n'akataraza kazaza, n'ubundi ibyo bibazo ni ibitegurano nk'uko twatangiye tuvuga ko ari ibiza by'ibitegurano twita ibiza abantu, noneho
byaba bidahagize nanone tukagongwa n'urukuta rw'ibiza kamere ariko nabyo urebye ibiza abantu aricyo byagize uruhare mu kwihutisha wenda byari kuzamara nk'imyaka icumi bigahita byihuta mu myaka itatu ibiri ibiri gutyo ariko imipaka ya Uganda n'u Rwanda cyari ikibazo cya politiki nk'uko twabivugaga mu kuyifunga kuko Museveni na Kagame n'abahungu babo n'imiryango yabo baba bashaka gukomeza ubutegetsi bwabo hatagira ubumemeramo ku buryo ku bushakashatsi dufite imipaka iyo mipaka yashanika ku ruhande rw'u Rwanda inyurwaho n'ababo gusa nkawe uvuze ngo ushaka kunyuraho cya umwana wawe cyangwa umudamu wawe bareba muri mashini bakwakiranga muntu agahita cyangwa risepase cya pasiporo niyo waba ubifite bahita bakubwira we ntabwo wemerewe kuhanyura bakanakuharifute bakakuzana bakurohokereza kwa Gacinya no mu yandi magereza ibyo ni ibintu wazi nimba mbesha kankubita abanyarwanda ikizamini ku itariki runaka nzanyura ka Gitumba cyangwa Katuna nerekeze Bugande nkore urugendo no muri Kenya nzarebe ko batazasakuza uyu ushobora kugenda aho ngaho ntibakufate cyangwa bakugarure bakureho ukigendera ariko abantu benshi niyo bakureka ukambuka kuko bakorana natangiye mvuga ko bagira imikoranire i Rwanda mu ngoma ya FPR Inkotanyi na NRM iyo wambutse i Rwanda bakakwereka ko ari abana beza iyo ugeze i Bugande bagahita babahamagaza bakababwira abo bose mubamarire mu buroko none uzagaragaze ko hari imyuka mibi ubutumvikana ko hari umutekano muke none bamaze nk'imyaka ibiri muri gereza cyangwa itatu none uzabagarure ngo urabacyuye ya misiyo yabagenzaga itiremo itebereremo none wugire ngo Uganda ikugiriye ubuntu cyangwa ngo u Rwanda rwarakuvuganiye kandi ari uburyo bwo guhohoteramo rubanda hagati aho n'abaturage baturiye akarere k'ibiyaga bigari muri rusange ngira ngo wajye ureba babandi bakuwe i Bugande bazanwa yari purani yari hagati ya Uganda n'u Rwanda mu kugira ngo hatabamo urujya n'uruza rw'abagenda babe bajya kurema imitwe ya gikomando batraining bazaze gukuraho abanyabitugu b'impande zombi umwe acunga izamu ry'undi n'undi agacunga izamu ry'undi nuko babayeho abo muri NRM yabyaye ni ukuvuga umwe NRM mukuru Ruhara niwe mukuru w'imishinga yose ni ukuvuga aba bose n'abana be n'abakozi be ni barumuna be ni ukuvuga ko kuri wowe biriya bintu byose bigenda bigaragara ni politike ziba zikinirwa hejuru abaturage bo batareba niko ubibona mbo ubwo ni ukubakinira kuri politike zabo kuzikinira kuri rubanda ku baturage kugira ngo bo bakomeze barangaze rubanda barangarire muri ibyo bibazo bo imyaka yabo yo gutegeka yicuma ikomeza yicuma basazira ku butegetsi no kugundira bigeretse bo nicyo kintu wenda umuntu nanone ahita yibaza icyo gihe mu mpamvu zari zihari hari ugushyigikira abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda ndetse bakanahwihwiswa ngo ingabo zihari ngo zishaka gutera u Rwanda ziri Uganda ariko ntago kugeza iyi saa cyakorenda hari igihe wenda wasanga zihari bazabitubwira ariko ntago twigeze tubona ibyazo uko byarangiye cyangwa ibyabopoze uko byarangiye byabaye nk'ibicwekereye nanone kiriya gihe nicyo nibaza niba abacuruzi bo batarabashaga kujya kurangura Uganda ngo babizane kuko niba byari bifunze imipaka uko ifunze cyangwa ari ukundi byazaga nabyo wenda uzakurikire tuza cyangwa n'abahatuye bazajya baduha komantere n'icyo kuko hari abavugaga bati abacuruzi bo ibintu barabyinjiza ariko rubanda rwo rudabasha kujyayo gutyo ariho wenda abantu bashobora kuvuga bati bishobore kuba ari ibibazo biri politiki ariko abanyemari cyangwa abo ngabo bakomeye bagenda bahungukira muri rusange ariko rubanda itagenda kuko wajyaga no guhahira yuko byagendaga aho ngaho rero tubyite nyine ko ari ibibazo ku mipaka nubwo byaba byitwa politiki ariko byagaragaraga ko rubanda rwo rubibona ko ari ibibazo byari bihari kuko tubyita uko bo babyitaga ko hari ikibazo cyo gufunga imipaka kubera ibibazo bya politiki bihari nubwo yaba ari politiki masque pour les circonstances ariko
ibyo ngibyo nabyo bigaragara ko ibyo bihari uyu munsi rero tugeze ku Rwanda na n'u Burundi tutarajyaho wenda harakantu nakongeraho no kuvuga kuri iyo mipaka y'u Rwanda n'u Bugande ni kibazo cya tekinike politike bo bambuka imipaka bakajya kuzana ibintu abandi bakambuka n'ibindi icyo bita urujya n'uruza rw'ibintu n'abantu ni ukuvuga bikubiriye misoko by'i Rwanda n'ab'i Bugande kuko rero bo urujya n'uruza rwabo duhoraho kuko bikorwa n'abategetsi n'abana b'abategetsi n'abagore b'abategetsi n'abapagasi b'abategetsi b'impande zombi ariko utari uwabo ntiwakura ibintu ngo byambutse ubizane hakuno cyangwa ubikure hakuno byambutse hakurya ntibibaho no kuvuga business ni izabo kila kitu mbese nk'uko ureba MTN Airtel na Tigo no kareba na Christo Venture iteraniro ry'imishinga yose y'inganda n'uduci twose ubunyobwa n'amagi n'amazi n'ibiki byose inganda zoroshe n'izikomeye amata n'ibiki biki n'ibikwasi byose ko ari zabo ni ukuvuga wowe wibeshe ngo uvumbuye akantu gasimbura urushinge mu kudodera abantu imyenda imyenda nka miliyoni ebyiri icyarimwe bahita bavuga urwo ruganda rwarihirwemewe kuko rwaba ruze kuvutsa urwabo no gufungisha urwabo imiryango ubwo commentaire niza buri wese gusa ariko kwicyo ngicyo position yacu nk'abanyapolitike ngira ngo ari twe ari barafinda twese burya nawe barafinda haranera yuko ubwo nta n'umupaka w'isi wahagombye kubaho none rero East Africa kuba iriho igafunga imipaka igihugu kimwe kikabuza abaturage kujya guhahira mu kindi nk'ubu ngubu numvise ngo nk'abaturage batuye i Burera kugira ngo ujye guhahira muri Uganda bagushyiraho itegeko nturenze ibiro cumi baba bagira ngo usubi kandi burya niba ari ikintu tutayiminga cyangwa se tureba ni igihe niba uguze ibiro cumi none uvuga uti nakagombye kuzana nka 30 nkazasubira nyuma y'ukwezi bashaka ngo ugure 10 ejo bundi uzasubire cyagiye wasubiye wagombye kuba hari ibindi mirimo uri gukora mu gihugu waba uri guhinga uri korora waba uri gukora iki ari ukaba wishe cyagiye cyose ngari numva ngo bashyizeho ngo isoko ngo hafi niba ngo ari isoko niba ngo ari amazu ngo bubatse ngo kumupaka ngo kugira ngo abantu ngo bajye bajya kubibazanira ababizana n'abacuruzi bazabizana bashyizeho capital presentere byose babikizeho none nawe uze kugura ugurire muri ya entere yanyu kandi wakagombye kujya kubizanira ariko rero ku bwacu icyo dushaka nuko niba East Africa ivuga ngo dufunguye imipaka ubwira afunguye umuntu nk'uko umuntu ava mu rugo ajya mu rundi cyangwa umuntu ava mu cyumba ajya mu kindi agende nta nkomyi ibihugu bihahirane nta gihugu kishyizeho umupaka icyo ngicyo nicyo dushyigikiye kandi nicyo tugomba kuzageraho kugira ngo abantu batazajya bimva ngo barafinda na mwizerwe baganira kuki baganira mwe ibingi twebwe nuko tuzabikora nta mupaka imipaka izaba yasamye nta nizanabaho kizaba ari igihugu nk'uko bavuga nk'uko leta zunze ubumwe za Amerika zimeze igizwe n'amaleta menshi nk'uko muri Europe bimeze ibyo bavuga ni Europeyene biriya bihugu birigenga ariko mu by'ukuri imipaka ari nk'aho itariho ni niyo Europeyene yarashobotse hano rero gusandaguza ibihugu byo muri Afurika bakabigira ayifundigira ibivuzo kuko bakabyemera nk'u Rwanda n'u Burundi siniyumvisha n'umupaka wagombye kuba uhari siniyumvisha u Rwanda na Congo umupaka wagombye kuba ibihugu bituranye gutya siniyumvisha u Rwanda na Uganda cyangwa na Tanzania ibyo byo ntibyagakwiye yego ubwo naho ngaho twari twerekanye position reka twiyizire i Burundi yego Burundi rero ni wowe utangira kubaga ikibyimba cyane ntitangire nkibagure oya kibago gituritse basingana batama kazi mbanze mbisegureho n'abasohoza kuko ni abavandimwe bacu tunabihanganisha ariko ntituvushanya kandi turasangira kabisi n'agahika n'abazimya muriro tunabihanganisha kuko ababo babuze muri biriya bihe batewe bakicirwa abaturage nk'uko babitangaje rwose turabihanganije nk'abanyapolitike natwe tuyifuza amahoro nituze mu banyagihugu no mu karere kose duherereyemo.
na Afrika yose umunyafrika ntazagorwe no mutegetsi w'umunyapolitiki w'umunyafrika babakoloni basimbuye abakoloni b'abanyaburayi baragiye abakoloni b'abanyaburayi hahita hakaba abakoloni babategetsi b'abanyafrika ye nuba twavuye mu bukoloni bw'abanyaburayi dusigara mu bukoloni bwacu twikolonije yego ngo aho ngaho tukacyita ikiza abantu ntabwo ari ikiza kamere yego tumaze kugera i Burundi rero abarundi barundi kazi bafite ibibazo nk'ubu ijwi tuzamuye ni ku rwego rwa Afurika Afurika ifite ibibazo u Burundi buri muri Afurika kandi u Burundi bufite abaturanyi ariko hakabamo umuturanyi w'ikigugu batabanye neza so kunyura ku ruhande ubwo n'u Rwanda u Burundi ntako budakora kugira ngo babane n'abavandimwe babo neza ku buryo bahise bafata n'abo bari baba bafashe banyuranyize n'amategeko y'u Burundi cyangwa mu buryo ubu n'ubu u Rwanda rwaba basabye barababaha ariko ngo bo ntibabahaye abo babasabye urumva aho hatarimo guhengama k'umwunzani muri politiki kuko wenda niba nibuka neza nko mu gihe seni dede yafataga ubutegetsi haranumva ko nako niko mbibona muri media hari abenshi benshi ngo bahawe u Rwanda nk'icyo gihe na ba mushahidi ndumva ariho baciye bafatwa bazanwa mu Rwanda n'abandi wenda tutibuka nk'uko ari bagenda bivugwa mbo ubwo rero biza bihe ibibazo by'u Rwanda n'u Burundi mbere bari babanye neza bari bari mu bwabuki bundi byahereye muri 2015 kuri iriya tentative yo guhirika ubutegetsi bwa Pierre Nkurunziza niho ibibazo byatangiye kuzo ubu rero Rwanda ruravuga ruti nubwo muvuga ngo tubima abantu banyu ariko ati hari abo twafasheje ubundi rukerekana n'urutonde rwabo ati tumaze kubafata rwose turababoherereza kibinyeshyamba bari baje ariko u Burundi bwo bukavuga buti ikibazo cyabo sawa ahubwo ikibazo ni bakizigenza banyira umutwe bari he bikaba ari byo bikomeza gukurangira ngo mwarabyumvise ijambo rya Ndayishimiye perezida w'u Burundi ati dufikira ikibazo gikomeye cy'umuturanyi mubi uhora ucumbikiye abantu baguhungabanya n'imyitozo yikorererwa n'ibiki byose ibyo rero bikaba biri mu bibazo koze burya muri swara abantu babazi code rwente na code z'immediate ishobora kuba ifunze imipaka ishingiye ahari kuri bari abantu baherutse kwicwa icyo gihe uko baravuga bati baricwa ariko bakicwa na mu gihe bataduhereza abo bantu bari gukora ibi ngibi kandi baratorijwe ahanga n'abashefu babo barahanga bicaye aha biri mu bibazo byerekana yuko tutabanye neza kandi ibi bihugu by'abavukanyi byombi by'abaturanyi by'abazimya muriro impande zombi baregana bamukeba noneho u Burundi bukarega mukeba wo hakuno ngo asombekiye redi tabara yayibereye hedikota noneho aba baha ugasanga nabo barazamura impamvu kugeza ubu isi idasa nkaho isobanukiwe mbega urebye kuko nubwo tutarinjira mu kibazo cya DRC ariko urabona ko u Burundi ku isaha buri muri pozisiyo ya Congo kuko Congo yatangiye ivuga iti u Rwanda rwaraduteye muri uniforme ya M23 u Burundi narwo ubu ngubu ni nkaho narwo buri gushinja u Rwanda ko rwabateye mu isura ya Red Tabara kuko iyo bavuga bati ni mwebwe mu bantrena tutus ni mwebwe mu bacumbikiye hedikota yayira aho ngaho ni mwe mu bagiri na ni mu migira nabonye no munyamabanga mukuru wa CNDD avuga ati rega ati twaragiye turanaganira twagiye Kigali tuzi ko ibintu bigiye tukavuga tuti mwebwe ntago mwatera u Burundi ngo bigize gutya n'ibi cyate dugaseka n'iki bigaragara yuko burya abanyapolitiki aho nivo
bagira bya nubwo ibyo muri media bavuga bati ibi bintu ntago ari byo cyangwa se cyari ko araho bahura nubundi bakavuga bati shamuzi ibihe cyangwa bakaryana ibinyunguti bigahita gutyo muri media akazi ibindi ariko ikigaragara nuko ibintu wenda byose biba bafite uburyo babiziranyeho mu gikari cyangwa se ko ibintu bimeze bakavuga ati reka tugaragaza ibingi ariko mu byukuri nubundi niko bimeze mu buryo bumeze gute urumva rero ko ikibazo cyari kiri hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubukicotse noneho mu kibazo cy'u Burundi bitabara nanone mbaye nkwivuga akantu gato urumva resi ni mu cyongereza bivuga umutuku tabara nyine tabara ibintu ni danse ibintu ni umutuku urumva iriya ni reserve force yo kuzarwana kubi mu gihe bazaba bamaze gutsindwa yatsinzwe mu Burundi noneho nk'uko Museveni yaba amaze gutsindwa i Bugande akaba afite M23 iriya M nasobanuye ko ivuga Museveni 2023 bivuga abayisinze abanyamuryango 2023 ubwo basengaga NRM na RPS Inkotanyi na M23 naho bayisingiye urumva Muyoya we yari ari mu birindiro akaze cyane we ahagaze kuma bategura kuzayuguza akarere mu mpera z'ikinyejana cyatambutse no mu ntangiriro y'iki bagakomeza bakarira mu mutekano muke kuko ngo drawa ya moto ni moto ngo tuzara umuriro baturaseho none tubona impamvu tuvuge ngo bariya DRC icumbikiye FDLR kandi FDLR n'izina bahinduye kurya fari rya kera rya habyara abasirikare ba habyara barasaze n'abasirikare kazi bariya n'abana babo bakuze ari impunzi hariya bakuriyeyo ubwo babasaza n'abakecuru bari muri leta ya habyara ntibakiriho kimwe nk'abatangiye FPR Inkotanyi na NRM na M23 batakiriho ahubwo ababakomokaho bari batoya baba aribo bakomezanyije n'izo ntambara nuko koko kuyogoza akarere yoyogoza bakaba aribo barikomeza rikakomeza muri ubwo buryo ariko abFPR bakomoka muri fani ntibakibaho abarasaze niyo baba hari babandi vota kazuba babateruye bavotesha ari abarame nimba amakomfora n'inyeshamba zitarabahitanye mu nzira kuko bahuye n'inzira ndende n'imigezi yabahitanaga n'ibiyaga banyuragamo n'imisozi n'imikoshi n'ibyobo bagwagamo nyamaswa zikabarya n'ibiza abantu bikabahitana ubwo urumva abahari n'abana n'impinja zashoboraga kwirukanka ibirometero zikagera kure bahunga bari kubakurikirana bari kubavudukana babasukaho n'imiriro ubwo urumva aho ngaho ni uburyo bwo gushinga leta itabara itangatange iturutse hariya na M23 itangatange iturutse hariya FPR Inkotanyi itangatanga iturutse hano NRM itangatanga iturutse iriya Kongo bayogereho uburimiro bayigira ivomo n'u Burundi ni uko bashaka kugira ivomo na Tanzania ariko ubu ndakeka ko bamaze gucana ku maso ubu nta muntu wabinzirira n'imigambi yabo ya gahunda Rudahigwa Operation ariko buriya kuko iyo urebye nka Kongo iyo iri kuvuga ubona ishyira u Rwanda mu majwi cyane kubera ki niba nani Museveni nawe ari involved mu iyo nkuza mu iyo situation kubera iki ubona impamvu Kongo itajya imuvugaho ari iyihe ureya ni ukuvuga narabivuze ubushize uriya Ruhara ni umutoza wa bose we arababwira hano niho hari irembo
nimuzajya muhunga babakubise isi yabateraniye nka itireri uko yateraniwe muzirukanyira hano munyanyagirike hano mwaba registabara mwaba mventura mwaba fpr inkotanyi babirukanye ku gataka k'i Rwanda mwe muzaba mufite ubudamu hano niho hazaba hari indiri yanyu urumva na narabivuze ko Museveni adasha guhungabanya ku mupaka we n'u Rwanda na Congo n'u Burundi kuko azi ko abagenti babo cyangwa abahungu be aba special forces be biramutse byanze plan A kanga plan B ko bakimbiye abiyinzirira Uganda kuko yabaye hafi London kabiri cya London aho babona umutekano mpuzamahanga ntabwo byoroshye politike ntabwo iba yoroshye niyo mpamvu tugomba kuyisesengura kweri kweri n'abatumva babumve n'abatabona tubakore ku maso babone n'abadatekereza tubakangure ubwenge batangire batekereze bayoke barebe kure n'akataraza karibuze kazaza ejo n'ejo bundi kandi bazabibona ibyo tuvuga bazabibona misiri iri imbere ngira ngo Tshisekedi bamaze iminsi ari mu kwiyamamaza kampeni irarangira abayo bagira baramajwi ndetse mu bintu bikomeye kampeni ubona aho bari gutwika ibiro by'itora uduce tumwe twa Kivu y'Amajyaruguru turi mu intambara abantu bavuga ati ari amatora ntazanaba none ibintu birarangiye reka tubanze tunamwifuriza insinzi nziza kandi azayobora Abanyekongo neza mu mahoro no mu rukundo tubimwifurize rwose felicitation kuri Tshisekedi bo iyo urebye urabona amaherezo none ukurikije Tshisekedi iyo yavuze bigendanye cyane cyane ati nzakora ibi nibi nimara gutorwa ngira ngo agiye ubyumva kubera abantu umutekano muke urabona amaherezo ya Tshisekedi n'u Rwanda wo kubibona ngira ngo urabona tension iri mu Rwanda yumvise wumva mu bice bigiye bituranye na Kongo uko bimeze urumva haje mu tansiyo Burundi nkwi ya Kongo hagati ya Kongo n'u Rwanda yikubisemo n'ibi Burundi urabona wowe mu mboni zawe cyangwa se muri mukubibona n'ibishaka be no mu buhanuzi cyangwa se biki urabona amaherezo wowe ari ayahe y'ibi bihugu hagati yacu ko twari duhuriye mu cyo bitaga CPG rikera muri ariho cyo bitaga Communauté économique du pays de Grarake u Rwanda Burundi na Congo ari ubu byasaga naho byari bibumbiye hamwe muri uwo muryango w'ubucuruzi cyangwa se w'ibyo byose ubona amaherezo noneho ari ayahe nyuma y'itorwa rya Tshisekedi ukoze neza cyane Tshisekedi ajya kujyaho asimbura Kabila hari uburyo bamusobanuraga bumva ko bazamufata nk'umurezi nyuma bazi gusanga baramwibeseho basanze ari umurezi ntarera n'amashuri y'inshuke cyangwa abanza cyayisumbuye ahubwo ni umurezi urera za kaminuza bityo rero bari bazi ko Kabila kubera abaturage bari kumuvumbukana bazanamuvudukana kubera kubategeka kandi na se yarabategetse baravuga uyu turakorenye enafu ize enafu kuko muri wa mushinga M23 Museveni n'abantu be 23 Kabila nawe yari arimo urumva impamvu bahise bamusimbuza umwana we ni ukugira ngo akomerezeho kandi urumva nta bandi bise Kabila mukuru n'ubundi nibo bamwise kubera yari atari kugenda neza mu misitare y'imigabo n'imigambi ya Hima Empire ubwo urumva baramwikiza baravuga oroinor uko byagenda kose kadushika tumusimbuze umwana we uzakora nka papeti tumutegure ahagarariye inyungu zabo mu karere k'ibiyaga bigari bashingiye muri Congo noneho mu kuvaho kwe baketse ko Tshisekedi nawe bazamukoresha nka pateti nk'igikoresho noneho abakinire izabakinira bakomeze bidoge bidogere hariya
ba ariko bategura M23 ikomera ba training abantu gutya batengezamo babandi batanu batanu batengezwa gakwa byara ba Kongo izasiduke ara aribo bayiyobora nubundi barwayobora na Kongo nuko Museveni ayoboye Uganda akaba nayoboye M23 aramwenge nubwo Burundi yabananiye babananiye kubera bo bayuka ubwo rero imigabanye imigambi yabo ya Hema Empire naho isingi ariko Kisekedi mu matora rero bari bazi ko wari gisekera mwanzi baze gusanga ari gisekura mwanzi bityo rero bakirikika ngo baravuga twatuzi ko ari gisekera mwanzi ahubwo ni gisekura mwanzi bityo rero bahiye ubwoba niko kutangira kuteza politiko sabotaji nka kwa kundi kwa habyari imbere mu gihugu bajyaga kumva ibisasu biturika hirya no hino amasasu abantu bapfuye babanize mu murwa mu ntara mu turere hirya hino impfu zitunguranye ibyo byose rero biri kuba kuri Kisekedi byabaye no kuri Habyarimana byabaye no kuba ubote Uganda na bakitokero rutwa ari Museveni ubiyo ubikora izo operation ari buzikora urumva zaje kwimukira i Rwanda kwa Habyara bari bazimuriye ni Burundi ariko Burundi buba maso ubu bazimuriye kwa Kisekedi gisekera mwanzi gituma avamo gisekura mwanzi mu buryo bukaze cyane dukomeye cyane rero bari bazi ko bazashyigikira wa mufaruyu wabo w'inzobe usa na Kagame bakumva ko akarere bakayuguza batyo nk'uko babonaga Ruto muri Kenya bakavuga n'uwacu n'uwacu mu karere noneho bareba na Faluyu bakavuga nawe n'uwacu n'uwacu bareba na Museveni n'uwacu n'uwacu ariko bareba i Burundi bakavuga si uwacu si uwacu bareba muri M23 bakavuga n'abacu n'abacu rero gutabara n'abacu n'abacu urumva cyene wacu nicyo kiri kwica akarere nicyo kiri kukazambya ibyo rero nibyo byahagurukije Kisekedi kongera kwiyamamariza indi manda y'iyi myaka atangiye agiye kurahirira noneho kugira ngo azashobore kwereka abantu inkubiri y'umuyaga izahuha politike z'aba bagabo ihuhe amababa yabo noneho amabuno y'inkoko ahita agaragara abaryi bahite bagira amerwe bavuge turakubonye wa mabuno y'inkoko wikatuza tugutunganyiriza ibirungo tube tubigukatakatira ubwo urumva Kisekedi ashaka kubakatakatira ibirungo kugira ngo izo bakinnye kera bakome mu nkokora abahagarike niyo mpamvu nabo bakora iyo bwabaga bakavuga wenda katwinziza abasirikare nijoro n'amanywa bagiye gufasha M23 bivanye na M23 gutyo gutyo nawe akavuga nanjye gisekura mwanzi senyeri gisekera mwanzi kanzane skoro noneho iyo ndege nishyiremo inzoga za sikoro noneho ejo bankubitira kuko nubwo zigenda guhuza amazina ariko urumva indege zabo zihita zibafotora binzira zibareba bakora operesheni bari ku myitozo bacukura indaki bataba ibibunda aho batsindwa bakirukanka abandi bakaza byarameze nk'ibyatsi bakagira ngo barazirukankanye kandi baratabye n'izari za force bateganya nibatsindwa i Bugande bazitabye Kongo nibatsindwa i Rwanda bazitabye Kongo ibyo byose ushobora gusanga ubutaka bwa Kongo bwose butabyemo ibifaru n'ibibunda binini ibyo rero Kisekedi kubera ari gisekura mwanzi azava abitahura iyo misozi azayicukure yose ayihingagure noneho atabururemo ibitwaro bazaba barashoye baratabyemo ngo bizafashe Hema Empire mu bana babo abakuze babo
abanyire mushinga Museveni nabakabira nabandi bose barimo muri gahunda ya buceke yabo ya Hima Empire bazazura umugara bayuzorira mu bana babo bakubita ku leta zitandukanye z'abazaba babanagirije baho na Museveni bo bategura ko hazakurikiraho ubuyobozi buzarangwa n'amakudeta ariko ayo makudeta nk'abanyapolitiki tureba kure tugomba kuyatekerezaho mbere tukanayafatira n'ingamba hakiri kare ari nacyo kiseke de buriya arimo kubafatira ingamba kugira ngo batameneramo bakamukorera kudeta kuko barayipuraningaga bumva ko isaha n'isaha bamuhirika ko nta n'amatora yaba batunguwe no kubona amatora abaye ubwo batangira nyine gukongeza izo nkonge z'umuriro no guhungabanya umutekano ariko ibyo byose kuko atakiri igisekera mwanza ari igisekura mwanza zabavudukana abasebyo no kubavudukana nawe abasukeho umuriro ara tubwiye amateka menshi buriya buze ibintu byinshi umuntu mukuru ariko nibajije kubyerekeranye no kuba wenda Kabila yarakoranaga n'iyi system ya ba Museveni ariko nkibaza kuba barakoranaga ariko ugasanga za Demir urabona nka Demir 13 cyangwa 2013 kuki yemeye ko Museveni turoba ikubita kuriya yazanye za Sadek zikayihondagura kuriya bagakwira imishwaro kandi bakorana nicyo wenda nicyo abantu bibaza badashobora gusobanukirwa nicyo abantu bibaza bakavuga bati ese ni abantu nyine bibaza burya tuba tunanareba muri commentaire z'abantu cyangwa hirya no hino bati ni gute kise Kabila buriya yemera yabakorana n'aba ngaba none akemera ko system cyangwa se iyo mitwe bavuga bo bohereza agenda akaba ari muri Sadeka akemera kwiza ikabahondagura bagatsindwa kuriya iyo barasa kuriya baba bapfa baba kwira imishwaro baba batakaza ubuzima n'ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo ngibyo wenda kugira ngo abantu babyumve bihuzwa gute ukoze neza icyo kizibazo zamuye uribuka iriya ndwanyi ya koni yarwaniraga muri Kongo bahora bavuga ngo Museveni azani agiye kuzana indege y'amahanga ngo batweke ngo Abanyamerika babafashe mu karere bashakaga ibikoresho byo kuyita bazana batabe muri Kongo bategura kuzahunga Abanyakongo myaka yari bukurikireho ari iyi nyine yakurikiyeho bakayita bakoresha za ntwara amahanga yabahaye kurwanya kone kandi kone wari umutwe wabo plan B nukuvugwa ubu ngubu ko nuracyamwumva kivugwa numva ariko ko hari ikindi kintu numva ni bayita ngo sinzi undi mutwe numva ko Uganda ijya guhiga muri Congo ndetse yihaye n'uburenganzira niba ari bariya niba Osimanyanga niba Osimanyanga manyanga nyanga nyanga nukuvuga bakinira ku bwenge bw'abantu nukuvuga iriya mitwe iba ari imitwe yabo tekereza kuri M23 utekereze no kuri RDF uba wumva ushobora kuvuga ngo M23 niyo yitreyininze niyo yavukizemo bariya bahungu bo kuri iriya misozi y'umurenge bavamo aba special forces bavamo indwanyi nka ziriya zishobora kuvudukana igisirikare cya leta bakaba bafata ibice bimwe na bimwe banacukura n'amabuye y'agaciro banabaza n'ibiti bakatagura ibiti babaza imbaho bapakira imbaho bazana n'amabuye y'agaciro bapakira bazana n'amabanka n'imijyi bakubise bapfuye bapakira bazana n'ibyuma by'inganda inganda zose bapakurura bazihambura zose bapakira bazizana ino uba wumva ko ari ibintu biri aho ndee ni ukuvuga iriya mitwe yose bayirema ari plan B none ufite icyo uhagarariye urumva uriya mutwe bavugaga ba Museveni ko barwanya byari tekinika kubera ko kone yari mubyara warisirapwena ni yandwanyikazi
yari ifite ubufindo bwa gisirikare yazaga yikuye imyenda bayireba mu gatuza bakabona n'ibere rimwe ubwo umuti we ukabura koze umurebye akabona ibere rimwe ubwo ukaba uratsinzwe nuno akamenya ko wowe akwishe akurangize urumva mu rwego kuko we yari afite ubwo bukoryo bwo kugira ngo abahagarike nuno bajya kumushakira umuti ukakaye kuri bene wabo abari barawumuhaye niko kumurasagura ahungira muri Kenya bamukubise akaguru bamuciye akaguru bafata mubyara we kone baramubwira kugira ngo Uganda ibeho bigaragaza ko ifite opozisiyo wegende iriya misozi ya Rwenzori ujye ukomeza uvuga ko ari inyeshyamba natwe tuhora tubwira abaturage n'amahanga kuri inyeshyamba uturembeze wica abantu gutyo gutyo ariko ari ibikorwa byabo bya kinyamaswa bakora kugira ngo abaturage babandi batiyumvamo Museveni NRM bajye kwifatanya nabo bahite bababagirayo babica na M23 rero muri Congo nsanisha n'ibyo wavugaga ngo kubera iki Kabila yakinduraga na M23 bafite iyo defo y'abacu n'abatari abacu noneho bakabwira ababo bakabiriya babategereze bakabategambushi hanyi bikamyo bikagenda ari byinshi bikagwa muri ambushi bakabica abo badakeneye n'i Kigali mu buryo bw'imbonezarubyaro bwo kugabanya abasirikare badakenewe abo bakagenda bakagwa iyo bakazimangatana n'abiwabo bakabibagirwa ni ukuvuga na NRM yareba ba bandi baba abana baba bandi ndashaka baba mukeba ikabegeranya mu gisirikare ntiyange kubandika mu gisirikare no kubaha amaservices bakabahiziza babiza bakazabarobanura babasikuringinga babahizeze bikamyo babatwara bo baba bavuganye n'ababo bwite kikonsirimenti bakabategera mu nzira hanyu bakabasukaho umuriro ibyo bikamyo byose bigata akabura n'uzasigara bari nkuru ari byo biri muri M23 ni ukuvuga haba harimo igice no muri regitabara noneho kihagarara uruhande runaka bakazana ingabo zindi ziturutse abo nibaza mu basukeho umuriro bose mu bise tuzatanga amakuru ko baguye ku rugamba kandi bapfiriye mu nzira bataragera no kuri tambarare nta n'intambara iriyo nimba ari abakoranye na Mobutu bakoranye na Kabila mukuru bakavuga abo mu baterete biyizire muri M23 abaza bakabasikurininga bose bakabarasa bakabica noneho bakavuza induru ngo kanaka yatwiciye abantu Kabila mutoya yishe M23 gutyo gutyo ngo n'abanzi ku buryo n'imirambi bigaragara n'intambara n'impfu zigaragara bakavuga koko niwe wabishe kumbe ni trike zabo bakinira ku bwenge bw'abantu nicyo cyanzanye nk'umunyapolitike mwiza w'amahoro nze gufindurira abaturage bose aba bantu n'imiterere yabo n'imikorere yabo ubwenge bwabo noneho tubushyire ahabona abantu bacane ku maso bajye bamenya ko isaha n'isaha nibakoreshwa bazapfa nibambutswa bazapfa ni ukuvuga nkiri mu ishyamba bafataga ba bandi ba mukeba ba Museveni bakababesha ngo muze mudufashe kurwukuratwe tuzabafasha bakahita bakurayo ba bandi ba mukeba ba Museveni Bugande bakabaza nyine ubundi funi kabarya bakabakubita ifuni bose buyoya nawe akavuga iriya nanjye ndaguha ba mukeba bazane ubakindurireyo nabo bakabasunika bakabakindurirayo gutyo gutyo n'abandi bakava iterese bakabagezayo aba bakavukire batabaga bazi ibyari byo ngo njye narasomye kaminuza haba mu Rwanda haba Burundi haba DRC ukaza wivugisha ibifaransa n'ibiki ugaragaza ubwenge ko wasomye ifuni yarakuryaga ku buryo bwari uburyo bwapunguza muginga na n'ubu gahunda yapunguza muginga ntaho yagiye irahari irahabaye abantu bacane ku maso bamenye ubwenge ukuvuga M23 igandagura ba mukeba babo baba boherezwe na RDF ikababohereza bo bakabakindura noneho
Mv23 nayo ikaba yakindura abo Red Tabara boherereze ukumva ngo Mv23 ngo yaraswe na Red Tabara ngo bahanganye kumbe ni gice kimwe cya Red Tabara iba yasunikiye Mv23 yabasinyaye ngo abo mubadusheringire mubatwike baveho ntacyo bamaze bizitwe ko byatiriye ku rugamba ko atari twe twabishe ubwo na NRM nayo ikaza muri Congo igakindura abikindura yarangiza ikavuga ngo nabo kwa Kone ngo babishe ngo nibo bica abanyekongo kandi nyamara ari abantu babo bose nta gakino bakinira ku baturage bo mu karere k'ibiyaga bigari bazita impunga abanyazi umutekano nicyo cyatuzanye nk'abanyapolitike beza b'amahoro akarere bo bayogoze mu mutekano muke babuze umutekano n'impfu z'igipimo cyanditse tuze tuzihagarike kandi Imana izabidufashe bo nuko rero ndumva ni ubusobanuro burebure cyane kubwumva bisaba kubanza gushishoza neza cyane twongere tubasabe abadukurikira mwese batubasaba kugira ngo namwe mujye muza na commentaire zanyuma duba dufite ubumenyi bugiye butandukanye noneho rero urabona nk'akarere koko dukeneye ibyo twifuza wenda tutareye bya pari yacu kuko ibyo twifuza abantu barabizi nuko imipaka yafungurwa nuko bega Afrika yaba nk'igihugu kimwe ndetse niba ari East Africa koko ikaba East Africa niba ari irangamuntu koko ikagenderwa kwirangamuntu ibyo byose bizarangira ari uko intambara izo ntambara zose zigombye kurangira n'amacenga ariyo yose yaba ariho kugira ngo ibyo bibazo bigende biburizwa kuko ntago ushobora kwiyumvisha ubundi n'ubushize nigeze kubikora ikiganiro ni gute ushobora kumva ngo East Africa ngo igihugu kimwe kibangamira ikindi cya kiratera iki cyangwa hari inyeshyamba zimwe ziramwe mu iki gihugu bitewe n'impamvu izine ko bose ari abanyagihugu kuki batumvikana nk'ibyo bihugu kugira ngo bumvikane ibintu bigende neza kubw'ibi rero kugira ngo ho kubona ibintu bisa naho binaniranye cyangwa se abantu kwisa uko bitarakoreka abantu babona ko byanze bikunze bizagira igihe bikemuke bigiye birangire ko amahoro aboneke ibintu bigende neza abantu bahahirane nk'uko u Rwanda mu bihe byashize bya kera rwahahiraga na Congo bikagenda rwose imipaka rwose ubona ifunguye abashibakaza n'ibitoki kibuye cyangwa gisenyi bakazana ibishyimbo imyaka ikaboneka mu Rwanda ibiryo bikaboneka abanyarwanda bakajya guhinga yo bagacukuroza habuna korota n'ibiki byose bakabikambintu bikamera neza muri make urabona fina Roma u Rwanda u Burundi Congo u Rwanda ibibazo byabo ubona ko bizakemuka bite kugira ngo tuvuge ngo twongeye kubana neza ukurikije uko ubibona ukoze neza cyane icyo nicyo natekerezaga kugira ngo tuze no kukomozaho ni cyiza cyane ikibazo kaminuza ni ukuvuga akarere k'ibiyaga bigari nimba barakayogoje n'intambara na generali Kabarebe ubwe yarabyiyemereye ko bakayogoje ngo bahungira he biramutse bibahindukanye bahungira i Burundi DRC Tanzania Uganda ngo bahungira he nyine igihe abaturage bazaba bafinduye bazahungira he niyo mpamvu ubona bagiye muri Brazilia kufata ibibanza za Canada i Buraya muri Amerika hose batangiye kugura ibibutaka iyo no kwimurira imiryango yabo n'imishinga yabo bazi neza ko akarere kazagera igihe kabita kurure kandi kagire ubwigenge kandi ibyo byose bizashoboka Museveni atakiri ku butegetsi yaba n'umwana we yaba n'umuntu wese winyuze ugira akaboko muri NRM atagitegeka i Rwanda n'umuntu winyuze ugira akaboko muri FPR Inkotanyi atagitegeka DRC winyuze ugira akaboko muri mu ngoma ya Kabila mutoya atakije mu nzego z'ubuyobozi n'umuntu uzaba waragize uruhare muri Mv23 wese w'indwanyi atagifite ububasha n'akaboko mu miyoborere y'aka karere akarere kazagira umutekano n'abarebye utabara batakivugira aho impande zombi byose byararangiye akarere kazagira umutekano birumvikana ni muri urwo rwego na Sudani y'amajyepfo nayo izagira umutekano Museveni atakiriho na Kabila
mutoya atakiriho abo nibo bingenzi birumvikana abandi n'abari ku yindi migabane babashebuza abo basebuzanyi bamara guhomba hirya no hino ku isi Imana nigiye gukora imirimo igiye kunyuza mu mukubuzo bamwe zajya bitesha impanuka z'indege abandi impanuka z'imodoka abandi kwiroha mu ntambara zikabitura hejuru zikabahitana zikabagumiranga ibitego mitinde ikabashibukana yabo nyine ibiza kamere n'ibiza abantu bikabahitana kubera imbaraga z'Uwiteka akarere kazatekana gatenga mare kandi kagira umutekano ibyo byose ibibi n'amabi abazabaho bazajya babyiga mu mateka ngo habayeho ihungabanya z'umutekano ariko byararangiye nazo zirarangira gusa tunibutsa abantu ko nubwo tubivuga gutya ntabwo izi ntambara turimo ubu ngubu ntabwo ari za none cyangwa se ntabwo ari twe twahuye n'intambara zikomeye cyane kurusha isi yose buri isi yose yacyica mu ntambara abantu bagiye basoma neza ku mahistwari bagiye bumva mu za revolution française ukuntu zagiye zibaho uko bategekwaga za empire runaka ukuntu za baturage baho bagendaga baho uko ubuzima bwari bumeze ku isi hose ibihugu za Vikings niwe wabumvisheho bagiye kurwana i Burayi bajya kurwana Amerika bajya kurwana muri Aziya baze no muri Afrika mu butayu bari abagabo bicaga bafite ubushoka bagira amacumu n'imyambi ari abicanyi kabomboza ni fotokopi neza neza y'ingwa NRM nibiba ku gataka ka Kongo neza neza ibyo byabayeho ibyo ngibyo nibyo byazutse byatambutse mu myaka y'ibinyezana byatambutse ubu byongeye kuzuka bizukira mu karere k'ibiyaga bigari muri Afurika kubera ayo mateka bagenda basangira basoma nono babisoma mu mateka mu gisirikare nabo bagahita bavuga nanjye nzabikora nk'aba Vikings nanjye nzabikora nka Napoleon de Brest nanjye nzabikora nka Hitler nanjye nzabikora nk'ingoma Karinga Nganzo uko yategekaga byatumye itegeka imyaka 1650 itegeka u Rwanda n'Abanyarwanda ingoma ya cyami byatumye iramba gutyo bayihanahana bagenda banakindurana barogana niho ikirozi cyanavukiye mu karere k'ibiyaga bigari gutamika umwami wamaraga imyaka 20 ntiyarenzaga 25 bakamuha ikirozi babyitaga gusomesha umwami baramusomeshaga iyo batamusomeshaga bavugaga ko uruganda rwavutse bakarwiteguza iyo ngo abanyoro bateye kandi babesha bamwigize imbere bakamukindurira mu nzira bagahita bazana umugogo we ngo umwami avuye ku ruganda bakavuza Karinga umwami aryamiye akaboko k'abagabo apfuye bateguye umusimbura ubwo ni uko nguko basimburanaga ariko bakinduranye mu mateka y'u Rwanda nta mwami w'u Rwanda wigeze urenza imyaka 25 ku butegetsi nabo rero barajye bari menge abategeka ubu nta n'umuntu barayirengeze ariko uko batinda ku butegetsi bavuga ngo barabyubatse ngo basigasira ibyo bagezeho aho bagarukiriza babyubaka bikatumbagira hejuru niho bizakongoboka bisubira hasi Rugadafi Saddam Hussein ngira ngo warabibonye uko ubutegetsi butinda cyane ku butegetsi ku ngoma ikaramba iswanyuka nabi ni ukuvuga ihanuka mu gashorishori hejuru kuri Kilimanjaro hejuru ku isonga biketura hasi mu kabande ariko ibintu byo ni ukuvuga ngo buriya nta mwami wapfaga agejeje mu myaka 70 ntibibaho keretse yari ingoma ari mukuru n'ubundi ari muri za 50 akaba yageza 70 ariko ntibyigeze bibaho bazarebe mu bitabo by'amateka y'u Rwanda gakondo y'u Rwanda kandi by'amoko byari bitarabaho ngo by'abahutsi by'abahutu n'abatwa nk'ibi bitwaza ubu ngubu mu bana n'abuzukuru ba Karinga ibyo bitwaza ibyo ntibyabagaho ahubwo habagaho ikibazo cy'abega n'abanyiginya abega bashaka kugira nabo bajye bategeka bavemo abami kuko bo babagamo abami kazi gusa
no abanyiginya aribo bategeka ari byo byaze guteza ikibazo kurucunju abanyiginya nabo bigabamo ibice bibiri bamwe bashaka guhereka abandi bituma uwari ubakuriye bitaga byinshi akubitwa mpaga ahungira muri Kongo ari babo bavuka homo abanyamurenge abo babita bene byinshi ubwo abo ni abanyiginya bose bahungiye muri Kongo umwana amaze gutekanya umutekano aza kubakurikirana yo nk'uko FPR Inkotanyi ikurikira FDR muri Kongo sinabwiye ko nta mateka barimwe yongeye kwisubiramo muri iki kinyeza n'iki kinyagihumbi yarabayeho kera ubu byinshi ajyana n'abantu be bose n'indwanyi ze muri Kongo batangiza sosiyete nshyashya umuryango mushyashya muri Kongo ku gasozi k'imurenge ariko ntibagiye bitwa abanyamurenge bari abanyarwanda baturuka mu turere dutandukanye tw'u Rwanda kuko kera zabaga ari intore abami batoranyaga abana b'abakobwa n'abasore kuva mu turere dutandukanye cyane uwo mwami yanyuraga agiye gusura abantu ahatoragura abakobwa abana ingimbi n'abangavu abazana mu gisirikare ibwami kubatoza iby'ibwami ariyo mpamvu babitaga intore zabaga ari intore zatoranyijwe n'umwami mu masibo no mu midugudu hirya no hino mu gihugu hose mu bwami bwose bagahurira ibwami urumva rero byinshi ahunze yahunganye n'abantu be baturukaga mu turere dutandukanye bagera Kongo ku gasozi bitaga Umurenge basanze n'ubundi kitwa Umurenge ariko abakurambere barababwiye ntibaziyitiriza ku gasozi ngo biyite Abanyamurenge kubera ariko batungukiyeho byinshi yatungukiyeho ariko bagiriye amahoro babakurikiranye babarase babarasiye Kongo abarokotse nibo baje kugaturaho bahungiye muri iyo misozi abandi bo benshi barapfa mu bibaya hose barapfa no kuri Tambarare abahungiye mu misozi nibo barokotse abami b'i Rwanda baragaruka n'abasirikare abo basigarayo barabyara barororoka noneho babaha akazi ko kuragirira abazungu inka zabo ubwo abakoloni bari baraze babaha inka gutyo haba ku Burundi n'iriya mashyamba ya Kongo hirya no hino barangize bakajya baze kuzifata izo nka bahita bazambukana misozi y'Umurenge naho bakomoye ubutunzi ubworozi ndetse bushingiye ku bworozi abo bazungu baze kubihomba ariko bagiye basaba leta zabayeho muri Kongo none ku bwo Mobutu Mobutu niwe wabishuye izo nka amamiliyoni arayatanga aho kugira ngo bajye kuzaka Abanyamurenge cyangwa bateze intambara bajye kuzaka Abanyamurenge nuko amateka yabo yagiye abaho nuko baze gutunga baratunganirwa ariko kuko nta mateka barimwe ubwo FPR Inkotanyi ibagabyeho ibitero ibabeshya ko igiye kubafasha Umurenge ngo ebeke wabo kandi bifitemo inyungu zabo byari natangiye nkubwira ngo hari abari muri icyo Kigali banyiri mushinga n'abatari banyiri mushinga burira Kigali batazi ibyo ari byo bagerayo bakabakendura abandi bo bakakomeza kubaho abandi bo bajyanwayo bose bagapfa ukibaza abo basigara ntibapfe bo ni gatiki ni bantu ki kandi bose baba bari ku rugamba rumwe kandi bahamaze imyaka n'imyaka kandi ubukenduzi ari ubukenduzi kuki abandi benshi bapfa abo bagasigarayo ubwo abo nibo bakendura abandi ubwo rero izo nka nizo zara amamiliyoni menshi nizo bakuye icyororo barorora n'aya magingo ubwo FPR Inkotanyi yarahindukiye irabakubita ibanyaga zanka imaze kubanyaga inka zisaga miliyoni izinyaga Abanyamurenge ni ukuvuga ya mateka yisubiramo y'iminyago bazikuye iriya nabo bazibakuyeho gutyo gutyo history repeats itself amateka arimo kwisubiramo agenda yinyuraguramo ni ukuvuga ngo bariya bitwa Abanyamurenge cyangwa kiborojwe na Mobutu aba ahaye ingurane abazungu bari barasize izo nka
bari barakuye kuri abo bakorone bari baroroye baratunze baratunganiwe bazikuze ari bo bashumba babo kukura biza abanyarwanda kuva kera bari bazi ibintu byo kwita ku matungo kuragira no kuyitaho cyane baze kubagira abashumba babo none nyuma kubera baze kucura umugambi barazitwara zose abazungu bayoberwa naho zerekezwe zagiye noneho urumva koko ngari nini naho bari gushakira niyo bari gushaka bakashakisha bakazibona bari gusanga barabiteguye bakaba babivuna ubwo abazungu nyine icyo bakoze kubera hari hagiye no kuboneka n'ubwo bwigenge n'ibiki byose abandi babyiniye ku rukoma wazungu wari rundi kwawo ariko bakomeza baburana kugeza igihe baburanyize mu mbuto ahita abishura avuga ngo bariya abantu bose baturiya dusozi batsembwe bakurweho bazane indege babatwike ariko wenda abanyekongo bo mu misozi ya Minembwe bose ntibamenye iyo misiyo niyo mpamvu uzumva ko barwanaga intambara nyinshi z'imurere nyinshi cyane nabo babonaga zibishoraho batazi ibyo ari byo buriya ni Mobutu wazihosheza ariko bo ntibari bazi ababagabaho ibitero ko babateguriraga abacanshuro bo kuza kugira ngo babatenshure kuko abazungu bakoze iperereza bamenya irengero ryazo ko ryari aho muri iyo misozi niyo mpamvu abanyamurenge mu mateka yatambutse bagiye bagira ibibazo ariko Mobutu niwe wabarengeye sinzi nimba ayo mateka bayazi ngo wenda nubwo atakiriho bazabimushimire ariko nkatwa abasaza bazi amateka y'ukuri nyakuri ubwo turavuga tuti ababesuteri inkotanyi ubwo hashobora kuba harimo abaza ayo mateka bakavuga kubera babibonye muri buriya buryo natwe katunyure hirya tubahungabanye izo nka tuzazibakureho tujye tuzibagira abasirikare bacu bo mu bigo bya gisirikare aho kuba bagira imbogo zo mu Kagera. Bo turi kugana ku musozo rero numva tuganiriye ibintu byinshi cyane rwose. Nagushimira cyane tuvuze ku bintu byinshi ari ibintu byanamwe amateka byinshi abantu bataba banasobanukiwe ndasaba hari ibitabo byinshi barabikwemo cyangwa bikakubitiramo n'uruhererekane imvugo kuko buriya ntabwo abanyarwanda ibyo bazi bishingiye kuko basoma kuko benshi ntibanasoma n'abantu muri Afurika ntibanasoma ahubwo nibyo bagenda bumva babwirwa nabonye ibi numvise ibi umuntu akabibwira aricyo bita uruhererekane imvugo rw'ibyo ngibyo nuko abantu bagenda bamenya ama histoire nuko twize mu ma histoire ubona ko kugira ngo umenye histoire di passe cyangwa si histoire ibihe byashize hari icyo bita uruhererekane mvugo kunantu bahererekanya amagambo ibikoresho bya kera n'ibindi abantu bakavuga bati amateka yahanga hashingiye kuri ibi n'ibi ibyo byo ntago ari ibintu abantu batindaho habaho ororo history ororo traditional history y'uruhererekanya bagenda bahererekanya abakuru n'abakurambere abana n'abuzuko n'abuzukuruza ubuvivi n'ubuvivure bitanditse hakaba n'amateka noneho y'amandikano yanditse aba ari mu nyegamo z'inkingi z'ubutegetsi byaba by'iburayi bari barabakoroneje cyangwa birino nko muri Misiri bari bazi gusoma no kwandika urumva twe tumaze imyaka ijana na tumaze kumenya gusoma no kwandika hari abatubanzirije gusoma no kwandika bo banditse amateka yabo kera ariko ayacu ubu ngubu nibwo tugiye kuyandika mu gihe cya digito n'abayanditse mbere hari abayanditse ari ba mukeba nk'uko FPR Inkotanyi ubu yakwandika amateka y'ingoma yahabyara yakwandika mabi y'amateka gusa atari abanyamateka batagira aho babogamiye bayanditse amateka bashaka yandikwe n'akanama k'abanyamateka bigenga
ariko amateka nk'ubu ya y'urwanda yanditswe na FPL Inkotanyi yakwandika ibibi byo kwa habyara Grigori Kayibanda ariko byagera ku bya karenga ntibabikomozeho ntibabyandikeho ntibabivuge banabivugaho bakavuga ibyiza ariko ibibi ntibabivuge ahubwo bagera ku ya Karimunda bakabaga ibibyimba bagaragaza ko yari mbi byari bibi gusa noneho baba Karimunda nawo urumva bo ntibari bazi ibyo ngibyo banditse amateka nta kundi kuntu kurimo ntibari bazi n'iby'ibwami kuko ntibagiraga ibwami kandi abatagera ibwami babeshwa byinshi ubwo rero banditse amateka bandikwa amateka mato make bumvaga mu bitaramo nk'uko wari uvuze ko bayumvanaga n'abakuru n'abakurambere abana bagafatira kuri izo nzitiro ariko ubu ngubu kuko turi mu gihe cya digito bagutera igitero kamera wazishinze zibifata zibika ibyo bakujyana kugutera inshinge bandika mu bitabo byabo no muri mashini ntibazabikuramo ibizahamamo ayo ni amateka batera mu binyamakuru bakuvuga baguharabika amateka runika batera komenti banenga basuzugura bapinga batuka bagutesha agaciro ayo mateka bikwa niho ruzingiye amateka y'ubu n'amateka ya kera biratandukanye ubu ngubu amateka yari mabi kera bamukeba barayitwaza n'ameza bakayahindura mabi yose ubwo na FPL bavuga ingoma ya Karimunda ariko ngibabe bavuga ingoma ya cyami Karinga Nganzi bakomokamo kuko n'abana n'abuzukuru b'iyo Karinga ntibayivuga ibibi yakozwemo ariko nk'ubu aba Karimunda kuko nabo bize banyanyagiritswe ku isi bari kugenda bamenya ibiri kuba n'ibyabaye kera ubu n'abana n'abuzukuru b'abandi bose n'abanyarwanda bose n'aba Karinga n'aba Karimunda bari kumenya amateka mashasha ubu hagiye kuzaboneka amateka ari positive n'ari negative kandi azandikwa n'abantu batagira aho babogamira noneho tuzagira ibitabo by'amateka ameza n'amabi noneho na conclusion umwanzuro w'amateka yacu ku buryo azajya akurura ba mukerarugendo mu myaka iri imbere muri minisiteri y'amateka urumva turaze tuzayashyire ahabona tukungahaye ku mateka mu Rwanda nubwo Kongo bakungahaye ku mabuye y'agaciro muri Amerika bakungahaye ku madolari ariko mu Rwanda tukungahaye ku mateka y'amadega n'amateka meza ibyo birumvikana ariko nyine ibyo amadolari n'ubundi azaza akurikiye amateka nabyo tubigire nayo mabuye aza akurikiye amateka ibintu yego aho niho tuzakora ibyo byose abo bafite tuzabi kura muri ayo mateka yombi nibyo rero twavuga yuko kera nibyo uko ibyo uvuga nibyo amateka ya kera nta wandikaga kera ubundi cyari cyo bitaga sursorare cyangwa uruhererekane mvugo ecrite bakandika cyane archeologique biri abakoreshaga ukamenya ngo kuko mbonye ikibindi bakoreshaga ibibindi buryo niko abantu bagiye bamenya bakora dekuva usanisha contre Roma rero n'ubu ngubu niba cyuma aje akajya mu rubanza akavuga ati muri gereza ndakubitwa ndara muri cave barandindwa n'abana banaba itangazamakuru bari bifata videos bazifata binyuranye na cyagiye ku rutare rwa Kamegeri tubyumva gutya ntacyo tubona ngo Kamegeri bamujyanye ku rutare ngo baravuga ngo buriya muntu tumuhanisha iki bati no kurucanira tukamujugunyaho umwami ati murucanire mu mujugunye ibyo ngibyo turabyumva gutyo bikaba suruse orari tukabyumva oraroma nta bimenyetso nta mvugo nta mafoto nta mavideo tukabyemera kuko biri kuvuga ko byabaye ariko ubu ngubu hari uretse ko n'ubu ngubu hari icyo umuntu akubwira kitafatiwe amafoto cyangwa kitandi nacyo ukacyemera kuko wakibwiwe n'umuntu wagihagazeho cyangwa se kuko tugifitemo iyo mbuto ya gakondo yo kwemera tutabonye w'ibyo ngibyo bibaho nagira ngo abantu bamwe bavuga ngo suruse cyangwa bikwe suruse ni naho ikintu cyaturutse bo nuko amateka agenda aboneka reka dukomeze twihanganisha abantu ngira ngo umwaka ushize twakozemo ibintu byinshi twakomeje kandi n'Imana ikomeze tufashamo muri ka kadirishya gato ko gukomeza kuvugira rubanda dukomeze tuyisabe ikomeze dufashe no mu uyu
ndetse binabaye si binabaye byiza ngo turayisaba kugira ngo uyu mwaka ikemure ibibazo byose tumaze iminsi twivurugutamo birangire rwose abanyarwanda twicare dutekane imipaka ifungurwe abantu bagenderanirane bubanye n'amahanga busugire busagambe kandi rwose abanyarwanda twese twibone mu byo turi kwifuza mu butegetsi twifuza ndetse no mu gihugu twese twifuza iby'ubuhunzi birangire n'ibindi imana idufashe mu uyu mwaka rwose dore abantu bamaze kumara igihe kinini bavuga bakora kandi barwanura urugamba n'icyo dusaba imana reka rero ubwire niba urasoza uvuge isambu usoza kugira ngo dupfundikire twatangiye reka dupfundikire dushyireho umusozo yego murakoze cyane ndasoza mvuga ni 2024 uzaba umwaka w'impinduka n'impindura amatwara mu mirindi yombi umurindi wa demokarasi nziza kandi yihuse n'umurindi w'Uwiteka ni ukuvuga iyo demokarasi nziza kandi yihuse iherekezwe n'umurindi w'Uwiteka byombi bizatugeze ku mpinduka ya bose apana kuri bamwe izaba inyungu za bose apana kuri bamwe ni ukuvuga urabona ko bavuga iby'amatora mu bihugu bitandukanye hazaba amatora ibihugu bigera kuri 15 muri Afurika hazabamo amatora muri uyu mwaka ariko n'u Rwanda rurimo ubwo rero mbere yuko tuvuga nsoza mvuga ku by'amatora kansindagire kino ubutumwa bugere ku isi yose bugere no kuri ba mukeba bacu ubwo ni ab'FPR inkotanyi n'abafatanyabikorwa babo bumve ko leta y'inzibacyuho ni ngombwa ni lazima bemere ibyo nababwiye mbere nababwiye Arusha kabiri National Constitutional Concordance tushyireho leta ya bose tucyure bose tubashyirireho leta mu Rwanda y'abari hanze n'abari imbere mu gihugu ba mukeba bose tubahurizemo muri iyo leta bavunira ibiti mu matwi kandi nari navuze ko n'amahanga azagiremo akaboko mu kuduhuza abanyarwanda twese kuva amahirwe nari nabahaye ayo yararangiye National Constitutional Concordance Arusha kabiri iyo chapter iyo page yaratambutse ubu twabashyiriyeho akadirisha akamahirwe yandi adasanzwe bareke njye kurahira nshireho leta y'inzibacyuho niyobora imyaka itanu iyo myaka itanu izaba ariyo itegura amatora noneho ab'FPR bazibonemo na ba mukeba bari mu mahanga bibonemo na ba mukeba babo bari imbere mu gihugu bibonemo opozisiyo zose zibonemo noneho binyuze mu matora kuko umuryango w'abibumbye uzaba uyakurikiranira hafi African Union amahirwe yayo yabonye ibikurikiranira hafi East African Community bikurikiranira hafi n'imiryango mpuzamahanga irengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'ishinzwe iby'amategeko mpuzamahanga n'akanama k'amahoro ku isi Security Council nako kabikurikiranira hafi u Rwanda rwinjire mu kinyejana neza no mu mwaka neza n'ikinyagihumbi tugitsimbararemo neza tucimbataze abo dukuriye abatoya bacu demokarasi nziza kandi yihuse n'umurindi w'Uwiteka tubarage irage ryiza tugira amatora meza ariko ateguwe na leta y'inzibacyuho ntazategurwe na ba mukeba bacu ab'FPR inkotanyi batora hariho n'indirimbo zamamaza FPR inkotanyi mu matora abantu batora kandi hariho indirimbo za FPR inkotanyi imizindaro iraho ivuga n'imiziki y'indirimbo za FPR inkotanyi kandi abandi bababwiye ngo kwiyamamaza byarangiye ngo birara byarangiye nta wundi wongera kwiyamamaza kandi bo bagato amatora akorwa no kwiyamamaza birimo bakoresheje izo mikoro banahubara nabyina ibyo byose rero bizahagarare mukeba ibinakora kuri aka gataka ka Repubulika y'u Rwanda ni bibi cyane ndavuga FPR inkotanyi amatora ntigomba kuyategura ahubwo amatora azategurwe na leta y'inzibacyuho nicyo kizabishobora noneho
abanyarwanda bazabone perezida nya perezida nyawe ubivuye mu matora atari ibyo kwiyimeka kwa besuperi nkotanyi bagiye bakoresha banabyina na mbere y'umuziki kuko ngo nibizava mu matora baba babizi ngo n'ubukwe ngo baba bateguye ngo barimo hano nta matora haba hari ubukwe ubukwe ntago ari amatora ni nako banavuga yuko ari ubukwe babagiyemo bihagarare hajyeho leta y'inzibacyuho mwese mbahe imyanya abo tugira abambasadazi abasenateri abadepite bameya bagitifu abizego zitandukanye twagura u Rwanda turwagurire ku rwego rwa Afurika u Rwanda ruzamure rugire umurwa mukuru wa Afurika iyo mipaka yose tuyikuremo n'izo ntambara zirorere tuzihagarike arabwenge twamaze gusuzuma abazitera urumva iki gitera kizaba kitakiriho akarere ka East Africa k'ibiyaga bigari kazagira amahoro na Afurika muri rusange tugira uruhare rwo kuyitekanisha umutekano itekane imipaka tuyikure mu Nyafurika jyatura ahashaka none tuzaharanire kwa Afurika nayo ibe umurwa mukuru w'isi ese tuyitunganye tuyimeze neza ive neza kurusha uko twavutse tuza tuyisanga bityo rero ikiremwa muntu kizavuge wow abanyarwanda badukoreye umuti ku isi yose uwiteka rurema waremye isi n'ijoro ibyatsi n'ibyakatsi byose ibinyamababa n'ibinyamazi n'ibikururanda imana izavuge wow ikiremwa muntu ku isi cyavuguse umuti originari kikuye mu bwenge bushongonokera ku bibi bahindura ibibi babihinduramo ibyiza bahindura ibigoye babihinduramo ibigori bagaburira abashonje n'abashonje bagira imbaraga bahita bakora bagira ubwenge buturuka ku Uwiteka amagezi bajugunya muri mondisi bityo rero tubane twese ivangura rizemo n'uduhezo nitwakombayire kuri vora tuvemo kubera imipaka izaba yavuyemo urukundo ruzaturanga n'ubumwe noneho muri wa murongo wa Yesu Kristo na Nabi Muhammadi na Buda Imana ivuge wow kiremwa muntu cyubahirije ibyo nagisabaga bityo rero mbakuyeho no kurimbuka no kurimbuka nimukirimbutse n'umuriro utazima umuriro w'amazuku nawo ndawuzimije bityo muzaba ibiremwa bya marayika byanjye tuzabe hafi y'Imana turi ba marayika beza bazira umuze n'umuvundo n'ingeso izo arizo zose kuko ingeso ibari mbi ikindi ibari umumaro ntibari ingeso bityo rero ingeso zose ndiziveho tusigarane imimaro none tuzabe ingira mumaro b'Imana kuko n'Imana yatugiriye umumaro yatugiriye ubuntu iduhe isi iduha n'ubuzima iduteza n'iminsi yo kubaho muri ubu buzima no muri iyi si murakoze kuri iyo ngingo nuko reka ngushimire cyane kandi dushimire cyane abakomeje kudukurikira bari hirya no hino ku isi mudukurikira nongere mbabwire gukomeza kubana natwe mu biganiro byacu dukunda kugira umunsi ku munsi ushimire kandi ushimire n'abarudakazi n'abandi bose mudukurikira n'abandi inshuti zacu zose aho ziri hirya no hino nkomeze mbabwire ntimukomeze mugire impagarike n'ubugingo kandi nyagasani Yezu akomeze abane namwe umunsi wose n'ibihe byose duharanira insinzi y'ukuri y'urukundo y'ubutabera n'umurimo Imana ibarinde ni Mwizerwa Silva Perezida Peace mbere kuri n'abarafinda Sege ko Fred Perezida wa Ruda baganiraga kandi mwari kumwe Imana ikomeze ibane namwe Umuruda mukuru bye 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 okay yes sawa rero